Umugoroba mwiza nshuti bakunzi bacu, cyoze umwanya makuru iteganyagihe mutegurirwa n'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere meteo Rwanda, gihe gikwiye abagezaho nitwa Umuhoza Janet. Tujye kurebera hamwe uko ikirere kiro cyifashe mu Rwanda uyu munsi, uko kizaba cyifashe umunsi w'ejo ndetse n'uko kizaba cyifashe muri iyi minsi itanu izaza. Uyu munsi ku masaha ya mu gitondo ndetse n'amasaha yo ku gicamunsi hose haranzwe n'ibihe by'umucyo, nta mvura yagaragaye. Naho umunsi w'ejo naho hazarangwa n'ibihe by'umucyo muri rusange, naho imiyaga yo izaba iringaniye ariko ifite icyerekezo cy'amajyaruguru y'uburengerazuba. Turebye mu buryo bwimbitse uko kirekeza bakifashe masaha ya mu gitondo, mu majyepfo hazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje ariko ibyo bicu bikaba nta mvura bizatanga. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagera ku degree Celsius 14. Mu burengerazuba naho hazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagera ku degree Celsius 11 mu karere ka Nyabihu, naho abandi bazaba ari hagati ya degree Celsius 11 ndetse na degree Celsius 15. Majyaruguru naho ku masaha ya mu gitondo hazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje ariko ibyo bicu nta mvura bizatanga. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi mu majyaruguru kizajya kuri degree Celsius 12 mu karere ka Musanze, naho abandi bazaba bari kuri degree Celsius 16 ndetse na degree Celsius 14. Iburasirazuba naho bazarangwa n'ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura ku masaha ya mu gitondo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizajya kuri degree Celsius 15 kizagaragara ahenshi mu burasirazuba, naho abandi bazaba bafite degree Celsius 16. Mu mujyi wa Kigali natwe tuzaramuka dufite ibihe by'ibicu byiganje bidatanga imvura, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hasi kizagera kuri degree Celsius 16. Ku masaha yo ku gicamunsi rero mu majyepfo hazakomeza harangwa n'ibihe by'umucyo. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizagera kuri degree Celsius 27 kizagaragara mu karere ka Gisagara. Mu burengerazuba naho ku masaha yo ku gicamunsi bazakomeza barangwa n'ibihe by'umucyo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizagera kuri degree Celsius 26 i Rubavu ndetse n'Irusizi. Mu majyaruguru naho bazakomeza barangwa n'ibihe by'umucyo ku masaha yo ku gicamunsi. Igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degree Celsius 24 mu Gakenke, Ijurindo ndetse ni Musanze. Mu burasirazuba naho nabo ku masaha yo ku gicamunsi bazakomeza barangwa n'ibihe by'umucyo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degree Celsius 29 kizagaragara mu karere ka Nyagatare. Mu mujyi wa Kigali natwe ku masaha yo ku gicamunsi tuzakomeza turangwa n'ibihe by'umucyo, naho igipimo cy'ubushyuhe bwo hejuru kizajya kuri degree Celsius 28. Turebeye hamwe uko ikirekezo bakifashe muri iyi minsi itanu izaza, ni ukuvuga kuva ku itariki 30 kugeza ku itariki 6 muri rusange hazarangwa n'ibihe by'umucyo. Ni ukuvuga muri Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'u Rwanda ku bw'umwihariko tuzarangwa n'ibihe by'umucyo, nta mvura iteganyijwe muri iyi minsi itanu. Uko izaba ingana yose tuzaba dufite ibihe by'umucyo. Turebye uko ejo mu gitondo hazaramuka hameze mu Rwanda. Izuba rizarasa saa 11 n'iminota 53 za mu gitondo, rirenge saa 12 n'iminota 2 za nimugoroba. Murakoze gukurikira amakuru yacu, ugire umugoroba mwiza.